Gukunda no gukundwa ni ingenzi mu buzima, kandi buri wese akeneye urukundo nyakuri. Ufite urukundo nyakuri afite amahoro kandi afite n'icyizere. Urukundo nyakuri ruva kuri wowe, kandi ni koko rikabiye bityo. Yohana wa mbere igice cya kane umurongo wa munani. Udakunda ntazi Imana, kuko Imana ari urukundo. Kubwira umukunzi wawe amagambo meza y'urukundo ni ikintu cyiza, nawe ubwo abategereje kuri wowe. Iyo atakibonye niho uzasanga avuga ko nta mukunzi agira, cyangwa bikamugora kubaho. Ukwiriye gutuma uwo mukundana abaho yishimye, birenze ibikenewe kandi biturutse kuri wowe, ariko amagambo yawe akaba yuzuye ukuri kuguturutseho. Amagambo aturutse kuri nyirayo aba ari ingenzi cyane, kandi ntiyabura kumukora ku mutima. Iteka gukunda umuntu biravuna ndetse biragorana kubyihingamo, ariko iyo bije bigusaba kubigaragaza. Rero ntiwihishire na gato cyangwa ngo uhishe amarangamutima, kandi ntuterwe isoni na mba. Bwira umukunzi wawe uko wamwihebeye, uwo wahaye ubuzima bwawe, uwutuma umwenyura ukanezerwa. Urukundo rwanjye, roho yanjye, dore amagambo aryoheye amatwi wabwira umukunzi wawe ukamukora ku mutima buri munsi. Nubwo rwose nta jambo ryuzuye wabona ryamutaka uko ari. Ikiganiro ni Health Zone, njye ndi muganga igira neza Fiacre. Muhaye ikaze mu kiganiro. Ijambo rya mbere ugomba kubwira umukunzi wawe rikamukora ku mutima ni iri ngiri. Mubwira uti, rukundo rwanjye, umutima wanjye nihebeye, ndifuza iyaba iteka habaho umunsi nk'uyu, hakaba heza nk'uko ugaragara mu maso yanjye. Ijambo rya kabiri, urukundo, ndifuza iyaba nagahagaritse kugutekereza, ariko ntibishoboka. Ni nko gusaba Imana gukuraho ikirere, ntago byashoboka. Ndagukunda kandi nkunda na buri gace k'umubiri wawe. Ijambo rya gatatu, urukundo, uko byagenda kose uzaba uwanjye kandi uzampora iruhande. Nzahora nkukunda, nzakurinda, nzakubera imbaraga n'intekerezo, nzagufasha gutekereza. Umwamikazi wanjye, ubuzima bwanjye, buri kimwe cyanjye, ndagukunda by'indani kandi koko n'impamo. Ijambo rya kane ugomba kubwira umukunzi wawe, mubwira uti, urukundo, ntabyo uzi se? Ubundi ni wowe mpamvu ituma mbyuka nseka buri mu gitondo. Ntabwo ubyumva mu ntekerezo habe na gato, iteka uzihoramo. Ni wowe nzozi ndota, ni wowe wihariye wanjye. Ijambo rya gatanu ugomba kubwira umukunzi wawe, mubwira uti, urukundo, nshobora kuvuga amagambo ibihumbi byinshi nkagutaka. Nkavuga uburyo nkukunda, nkavuga uburyo wanyihebeye, ariko n'impamo ntago byaba bihagije n'ukuri. Ijambo rya gatandatu twaguteguriye muri Health Zone ugomba kubwira umukunzi wawe, mubwira uti, byasaga n'ibitangaza cyagiye duhurira hahandi, ariko ubu noneho byarahindutse, ntituzongera guhura, tuzahorana. Umutima wanjye, ubuzima bwanjye, byose byagiye aho guturiza. Umunsi tuganira maze ukemera kuba uwanjye, warakoze kuhambera mutima. Ijambo rya karindwi, mubwira uti, wanyigishije igisobanuro cy'ubuzima, iteka narabivangaga, kuko ntari nzi uko kubaho biryoha kugeza duhuye mukunzi. Ijambo rya munani ukwiye kubwira umukunzi wawe, mubwira uti, rukundo rwanjye, ubu hari iyo mbyutse ndetse unamfasha kuryama, urahambera iteka. Sinjya ngushaka ngo nkubure, kandi ndabigukundira, rero ntacyo nakora ntagutekereje, rukundo rwanjye. Ijambo rya cyenda uguye kubwira umukunzi wawe, mubwira uti, reka mvuge ibisheri, urukundo, nkumbuye inseko yawe, nkumbuye uburyo unkoraho witonze, usa n'uzamura ibiganza byawe bitoshye umanura hagana hasi, maze ukambwira ngo nanjye nkukorere aho ukunda. Urukundo, nkumbuye ibyo bihe rwose. I can't wait to be with you again, darling. Iri ni ijambo rya cumi twaguteguriye muri Health Zone. Bwira umukunzi wawe uti, uko umusozi wawe ungana kose nzawurira, uko ibirometero bizaba bingana kose nzabigenda, uko inyanja izaba ireshya kose urukundo nzayoga, uko hazaba hareshya kose urukundo nzakambakamba nkugereho. Nzabikora kugira ngo uhe ibyishimo utigeze usanga ahandi, kandi kugeza ubu nzi ko naho byagusaba gupfa utakwemera gukora icyambabaza, mukunzi wanjye. Ndakwishimira, uri umunezero wanjye, uri ibyishimo byanjye,
uri indoto zanjye. Iri ni ijambo rya 11 tugiye kubwira umukunzi wawe muri Health Zone. Urukundo ninjoro usohoke hanze maze witegereze inyenyeri mu kirere. Nubona inyenyeri nini irasa cyane, utanga icyifuzo cyawe ku Mana kandi unayishimire ko yaduhuje. Ndakwifuza mu buzima bwanjye kuko bimwe byishimo bitagira ingano. Umutima wanjye iteka usigaye utera gahoro gahoro utuje kuva uwaza mu buzima bwanjye. Iri ni ijambo rya 12 twaguteguriye. Bwira umukunzi wawe uti uri mwiza kandi uri uw'igikundiro. Ntabwo nakwibagirwa ubwiza bwawe, uburyo uri misi wanjye cyangwa mister wanjye, uburyo imico yawe ari myiza n'uburyo utuma nseka iteka ryose. Irindi jambo rya 13 ugomba kubwira umukunzi wawe, mubwira uti rukundo rwanjye, igihembo gikomeye cy'ubuzima bwanjye ni ukukubona uri guseka mu gihe umbonye. Utabitewe n'ijambo ryiza ahubwo bitewe nanjye, kuko binyereka ko nkunda kandi nanjye nkaba nkukunda. Iri ni ijambo rya 14 ugomba kubwira umukunzi wawe, mubwira uti hari igice gito cy'umutima wanjye kimbabaza iyo ntari iruhande rwawe. Icyo gice gihita kinyereka uburyo nabameze mu gihe udahari mu buzima bwanjye. Iri ni ijambo rya 15 mubwira uti iyo ndi iruhande rwawe nanjye ndiyoberwa kuko nkora ibisa n'ibitangaza. Ijambo rya 16 ugomba kubwira umukunzi wawe, mubwira uti turahuje n'ibiganza byacu bifatanye biba bihuye, ariko se ubundi ntibyaremewe kuba hamwe? Erega nibihure ni mu gihe. Ndagukunda cyane. Iri ni ijambo rya 17 twaguteguriye muri Health Zone, mubwira uti ndagusabye ujye ureka numva ijwi ryawe buri mu gitondo kuko nibyo binyura. Ujye ukoresha uburyo bwose, umvugishe uko ubishaka, ariko numva ijwi ryawe ni wowe utuma nkura mu ntekerezo uko umeze nk'akazuba ka mu gitondo. Ndagukunda mukunzi wanjye, uburabyo bwanjye buhumura. Ijambo rya 18 mubwira uti mukobwa wanjye w'imfura ndagukunda, mubwira uti ni wowe cyuzuzo cy'umutima wanjye, ni wowe mwami w'umutima wanjye, kure yawe nta mahoro, kure yawe nta mutuzo. Ijambo rya 20 ugomba kumubwira, mubwira uti ndashaka ngo twibanire by'iteka kuko iyo ndi mu buriri ndagukabakaba nkakubura. Aya magambo abamezi uyabwira uwo wihebeye, ukamwereka kumwitaho, ukamwereka uburyo umukunda cyane. Aya magambo atuma ahora gutekereza. Yabwira uwo wihebeye kandi uyavuge akuvuye ku mutima. Ushobora kumuhamagara ukamuganiriza cyangwa ukamusaba ko muhura maze ukayavimuza. Reka nkubwire ko icyari ikiganiro Health Zone. Yugutegura kino kiganiro ndi muganga igira neza Fiacre. Nkwifurije kugira ubuzima buzima kandi ubuzima buzira umuze. Reka dusubire ubutaha. Bye bye.